icyifuzo cyo gutunganyirizwa igishanga cya Rugazi aba baturage bakigaragaje nyuma yuko mu gihembwe cy'ihinga gishize bahuye n'ibiza by'imvura nyinshi ikagisiba ku buryo ngo mu kugihinga hari hatagera amazi na cyane ko nta miyoboro igikasemo igeza amazi hirya no hino. Ubu nta musaruro kibonekaho cyane kuko cyarapfuye imvura yakishe cyarasibye. Bagisaba bakayitunganya byagira abaturage akamaro. Ubu ngubu twahinze ibigori, abantu bahinze kuva aho ngaho kuva ku gishanga hose, ariko imyaka nayo yapfuye nk'iyo ba bandi bafite amasambu y'imusozi. Kuko nk'ubu muri uyu mwaka uyubona uyu turimo, ubu nta bishyimbo twabonye, nta bigori twabonye, kandi heraga ibigori byinshi kubera izuba ryinshi ryavuye. Ariko ubu nta ufite ibigori, nta n'uzasarura n'ibiro. Iyo ugiye agiye kukuhirira nawe umuha amafaranga, cyangwa mukavugana igihe wazasarura mukavugana amafaranga uzamwishyura, ntabwo byoroshye. Rero ahantu wari uzasarura wenda nk'ibihumbi 300 abazatwara ijana. Kuri bo ngo kiramutse gitunganyijwe byabafasha kubona umusaruro uhagije bakibumbira mu makoperative bakiteza imbere nk'ahandi hose. Gikwiye gutunganywa kuko gihingwa n'abaturage gusa batagira ubushobozi bwo kuhira, bagahinga uko bishakiye ndetse kubera ubushobozi bukeya. Ko cyatunganywa abakoreramo imirimo bagakorera mu mashyirahamwe n'amakoperative. Nsanzuwera Michel, umuyobozi w'umurenge wa Remera muri aka karere ka Ngoma, aravuga ko iyangirika ry'iki gishanga barizi kandi ko kiri mu bizatunganywa bitewe n'ubushobozi uko buzagenda buboneka. Nyuma y'ibyo biza twahuye nabyo isorika ikasinya igishanga twamenyesheje akarere, tugaragaza abayobozi ko abaturage bafite imbogamizi y'uko cyasize kugira ngo barebe ko bagitunganya. Ariko akarere katubwira ko n'ubundi biri muri gahunda yo gutunganya ibishanga, ariko bikorwa bitewe n'ubushobozi, bacyahagisha ubushobozi bwo gutunganya. Ikindi ni uko turimo kubashishikariza kujya mu makoperative, nibyo ntabwo aba ari uguhinga, ahubwo icya mbere ni ukwishyira kujya koperative. Igishanga cya Rugazi gihuza umurenge wa Remera wo mu karere ka Ngoma ndetse n'uwa Kabarondo na Rwinkwavu wo muri Kayonza. Gihingwamo mu buryo butagezweho kuko kidatunganyije, gusa abagihingamo mu buryo bwa gakondo bakavuga ko kiramutse gitunganyijwe icyabafasha kwiteza imbere bahinga mu buryo bugezweho. Mu burasirazuba bw'u Rwanda, ndi Eliya Byukusenge ku bwa Isango Star.